Amen, haleluya. Umugenzi igice cya mbere, aho tugera ku gice cy'umunani, ubu ni igitabo cy'umugenzi, ubwo ni igice cya mbere cy'igitabo, kuko hari ibice bibiri by'igitabo, ariko reka dusome Umugenzi igice cya mbere, umurongo w'umunani niko nabivuga, cyangwa se paragraph y'umunani iravuga ngo maze ndota yuko inzira mukristo akwiye kunyuramo izitiwe impande zombi n'inkike yitwa Gakiza. Biboneka muri Yesaya ibice 26 umurongo wa mbere. Mukristo akurikira iyo nzira nubwo aremerewe, agenda yirukanka ariko bimuruhije cyane kubw'umutwaro ahetse. Nuko ariruka agera ahantu hazamukaho hato, hejuru yaho hashinze umusaraba, kandi hepfo yaho azamutse hari imva irangaye. Mukristo amaze gusohora kuri uwo musaraba, wa mutwaro uhambuka ku bitugu bye, umuva mu mugongo uragwa uratembagara ugera ku munwa w'imva, ugwamo ugenda buheriheri. Maze Mukristo arishima aranezerwa, avugana umutima unezerewe ati anduhuye umubabaro we, anzurishije urupfu rwe. Mukristo ageze ku musaraba, Mukristo ageze ku musaraba, maze Mukristo ageze ku musaraba, amaze amarira, uretse gato, Mukristo ageze ku musaraba, Mukristo ageze ku musaraba, maze amara umwanya ahagaze atangara, kuko byamutangaje cyane yuko kureba uwo musaraba kwamuhambuye umutwaro we, nicyo cyatumye aguma kuwitegereza cyane, amarira ngo buguriguri bugubugubu. Agihagaze awitegereza arira, asangwa n'abantu batatu barabagirana, baramubwira ati amahoro abe kuri wowe. Umwe aramubwira ati ibyaha byawe urabibabariwe. Undi amwambura ubushwambagara bwe, amwambika indi myenda. Uwa gatatu amushyira ikimenyetso mu ruhanga, amuha umuzingo w'igitabo, amutegeka kugenda awusoma ati nugera ku irembo ry'ururembo rw'ijuru uzawubahe. Maze basubirayo, Mukristo yitereshwa gatatu n'ibyishimo aririmba ati iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha, ntihagire ikibasha kumara umubabaro, kugeza ubwo nageze ku musaraba ahantu heza cyane hangiriye umumaro ntazibagirwa ukundi, ko iri ni itangiriro ry'umunezero wanjye, aha niho umutwaro wamvuye mu mugongo, ndashima.